nifuzaga kuko bandikurira umwana kandi kurira umwana akaza akajya kwiga nimba ari cyamushinza cyangwa ari cyamubaza ngende mama we ndi umunyarwanda kazi nago naho ngigihugu azambaze amfunge nimba ari kizibiti cyangwa ari cyamu yamufatanye amereza ubutabira nimburana nkatsindwa bazamane ariko ndekere umwana azaje kwiga. Uyu ni umubyeyi twa Mukeshimana Marie Michel utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kabahizi ukomeje gutabaza nyuma yaho umwana we w'umuhungu amutumye guhaha bikaza kurangira atwawe akajyanwa gufungirwa mu kigo gifungirwamo inzererezi kwa Kabuga nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore ko yamenya aya makuru yuko uyu mwana aherereye muri iki kigo. Yewe kibazo mfite natumye umwana mutumye ntiyagaruka nifuza kumenya impamvu umwana yabuze ngiye kubaza none namutumye bambwira ko bamufashe agafatwa n'umugabo bita Makauza ahita mujyana igikundo. Yari umunyeshuri yigaga yamutesheje ishuri yigaga mu cya hafi muri nayo ni mu wa mbere bambwira ko ngo ari igisambo nifuza kumenya icyo umwana yaba yaribye mamagara uwari wamufashe niyifuje ko tuvugana we yarambye kandi nge nifuzaga ko umwana wanjye amurekura akaza akajya kwiga nimba n'ikibazo yaba afite akazamurikira ngende mama we kuko ntago naho ngigihugu ndi umunyarwanda kazi ariko akamera umwana uburenganzira ntamumburize kuzaba icyo ari cyo atekereza. Akomeza agaragaza yuko uyu mwana witwa Mungu yiko Hasani yagambaniwe n'uwitwa Bakabuza nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yagambanirwa akabasaba ko yakagombye kuba yarekurwa umwana agakomeza amasomo ngo dore ko yigaga mu mwaka wa mbere. Makauza ntago ari ubwa mbere yaba afatiye umwana ni ubwa kabiri. Ubwa mbere yaramufashe aramurekura ariko amubwira ko agomba kujya muhereza abantu ibisambo abanywe burumogi n'abakanyanga kubera ubabare bubigikondo umwana arabyemeye ariko ageze hanze nomero yamuhaye zari zanjye nge Makauza yampamagaye incundura ebyiri ndamubwira umwana umunyeshuri yagiye kwiga arahigima kuko yarambwiye ngo azamwereka. Ubwa kabiri rejo ndi mutumye ntago yagarutse nagiye kubazaho aho nari mutumye bambwira ko ari umugabo witwa Makauza bamujyanye. Ubwo rero nge nandekera umwana kuko ntago umwana wanjye ari abo umuntu wakora akazi kuko ni umunyeshuri ntago ari igisambo sangwa n'itabi sangwa n'urumogi. Kuri iki kibazo twashatse kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ntibyadushobokera tuvugisha umuyobozi w'ikigo kigororamuco mu Rwanda ariwe Mufuruke Fred maze adusubiza mu magambo yagira ati abantu bajyanwa mu bigo ngororamuco by'igihe gito aribyo transit centers ni abantu bagaragaraho imyitwarire ibangamira abaturage kuba cya mbere harimo nk'ubuzererezi harimo nk'ubusinzi bukabije ugasanga umuntu nta kintu na kimwe ashobora kwimarira arasinda akaba ndetse hari n'ubwo bishobora kuba byavamo guteza umutekano muke aho ngaho hari ibiyobyabwenge byo bihora ku isonga hari n'umuntu wagira imyitwarire abaturage bashobora kuba babona muri komyunite yuko ibabangamiye uko bigenda rero icya mbere hari ubwo abayobozi b'inzego z'ibanze umudugudu bashobora gukora raporo ku muntu ufite iyo myitwarire cyangwa se umuryango we nawe ushobora gukora raporo ukayishyikiriza ubuyobozi bw'inzego z'ibanze hanyuma iyo raporo igashyikirizwa polisi hanyuma polisi ubwo biba bivuze yuko umuntu bisaba imbaraga nyine kugira ngo bamujyane mu kigo ngororamuco cy'igihe gito. Ikiba kigamijwe rero ni ukugira ngo uwo muntu ajye kugororwa ahabwe ubujyanama hanyuma hari n'ubwo ashobora guhabwa ubujyanama bw'igihe gito ibyumweru bibiri ibyumweru bitatu hanyuma bakaba bamurekura basanze wenda ari nk'ubusinzi byashobora kubanza gushyira ubwenge ku gihe hari n'abandi rero barindi gahunda iyo ngiyo igihe gitoya yarangira ubwo bagira gahunda y'amezi nk'atatu uwo muntu bamugira inama iyo binaniranye rero biba ngombwa yuko ashyikirizwa ikigo rimwe mu bigo by'igororamuco ari nka Nyamagabe ari Gitagata kubana n'abagore
ndetse no ku niwawa ikindi nyine kiba gihari hari nubwo babona ko ari umuntu akenshi abo tuba dufite n'urubyiruko ubundi babona yuko yakaba yagira ikindi kintu yakwimarira ariko bakabona yuko ubuzima bwe ahubwo bwabaswe n'ibibazo ibyo ngibyo nari mvuze kandi atanafite n'ikintu rimwe na rimwe hariho n'ababa batanafite n'ubundi bumenyi bushobora kubafasha ndetse bakoresha n'ibyo by'ibiyobyabwenge n'ubusinzi n'iki ndetse n'ubujura n'ibindi byose usanga biba bifitanye isano bikaba ngombwa rero iyo agiye mu bigo ngororamuco turamufasha tukamugira ubujyanama tukamwigisha indangagaciro hanyuma tukongeraho no kumwigisha imyuga ibyo iyo gahunda iyo ayishoje rero urongera agasubira mu muryango we kugira ngo ya myuga yize na bwa bujyanama bimufashe gusubira muri sosiyete ariko ashobore no kugira icyo yimarira ni mu gihe uko bwije n'uko buke yakomeje kugenda hagaragara amajwi y'ababyeyi bakomeza kugenda bashyira hejuru bagaragaza yuko abana babo batwarwa mu bigo by'inzererezi kandi atari inzererezi gusa ibi bikaba bivugwa ariko bikarangira bagumye yuko bakibaza icyo ubuyobozi bukora kugira ngo aba bana bashobore kuba barenganurwa ndetse n'ababa bagiye babagambanira nk'uko bivugwa bashobore kuba bakurikiranwa n'ubutabera bikakuyobera Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Aha ni mu karere ka Rusizi ku kiraro gihuza umurenge wa Mururu ndetse n'umurenge wa Nyakarenzo giherereye ahazwi nko mu Gatenga bamwe mu baturage bo mu duce dutandukanye bakoresha iki kiraro bambuka bavuga imbogamizi bategwa no kuba kitakinyurwaho n'imodokari y'umuzigo ndetse bakaba bafite n'impungenge z'uko iki kiraro nikiramuka kiguyemo ubuhahirane buri hagati y'imirenge yombi buzahita bwangirika Aba baturage baboneyeho no gutangariza BTN TV bimwe mu bibazo bahura nabyo mu gihe iki kiraro kiba kidakoze neza biratubengamiye kubera ko hari abanyonzi benshi banyuze amakara natwe twomora inzoga tujya hakurya mu gihe cyaba kidakoreshwa mu gihe cyaba kitakiri gukora urumva ko hari byinshi byaba bitakigenda neza biri kudutera impungenge kubera ko igihe cyaba cyabashije gutogamo hano tutakibasha kwanyuza by'akazi ubwo no guhahira urugo nyine byaba bigize ingaruka ku bana dufite mbega n'abacuruzi kandi ntibabacuruza ko ntabwo twajya tubageza ibyo bacuruza byaba byiza rero badufashije bakagikora ariko ari abanyamaguru bakabona ko bomoka n'abanyeshuri baracu bagiye ku ishuri abava guhaha mu karangiro n'abava i Kongo barahanyura bomoka ubwo kitari gukora rero urumva ko byabaye imbogamizi zikomeye ifuzo ni uko leta yadufasha nyine kigakorwa ntihagire inzitizi ziboneka mu ngendo dukora aha ngaha byarushaho kuba byiza kiraro kabisa mu ntuze mu murenge wa Mururu gifite ikibazo kabisa gikenewe gusanura abaturage bakaza bagenda neza nta kibazo kandi tubangamira ku buryo bwose bwihariye dufite impungenge ko cyagira ikibazo dushaka ko mwadukorera ubuvugizi ryibura bakagikora neza bakagisanura mbega kikagenda neza bihanyura bifite impungenge kubera ko urabona cyarangiritse bihagije twasaba ko badufasha nyine kigakorwa neza kuba dutera inkunga tukabasha gukora ikiraro neza kuko iyo imodoka zitambutsa na moto cyarangiritse ntibibasha gutambuka natwe abaturage biratugora gutambuka twomoka ibyo tubazo byinshi kuko cyatwangiriza akazi n'abagenzi babura aho banyura usa nk'aho hano banyura cyaguyemo nyine cyakangiriza byinshi da umuntu bajya baca abantu ni ukugikora nyine ibiki byaba ari bibi ko ukiguyemo ubusirumva nyine haboneka imbogamizi zo kuba umuntu yarinda kujya gushaka andi mayira anyuramo ariko nyine yikoze neza umva nta kibazo cyaba gihari nyine abantu bajya bahaviramo neza ni ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Mururu ibi ni byo byaduteye guhita twerekeza ku biro by'umurenge wa Mururu ngo tubashe kuganira n'ubuyobozi tumenye ikigiye gukorwa kuri iki kibazo cyerekeranye n'iki kiraro ubwo twahageraga twasanze ibiro by'umurenge wa Mururu bidafunguye ari byo byaduteye guhita tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mururu ntibyadukundira ku murongo wa telefone
Ni mu gihe aba baturage bo badahwema kugaragaza ko iki kiraro uruhande rukomeje kugenda rwangirika ari urwerekeza ku murenge wa Mururu uruhande rwo ku murenge wa Nyakarenzo rwo ari ruzima ariho bahera bavuga ko ubuyobozi bw'umurenge wa Mururu bukomeje kubarangara ngo dore ko atari ubwa mbere iki kibazo bakigaragarije ubuyobozi. Ngende Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu karere ka Rusizi mu murenge wa Mururu mu gishanga cya Gatenga.